Komera sha. Komera gatanu. So wabaga hemwa? Nabaga mu nzu. Wose wabaga? Aho nabaga ntabwo bitureba, ahubwo ikibazo Kigenda ute? Umeze nk'uri gukina kandi tugiye guperezanta. Amusosore, ariko yimba ari guperezanta namwe muri aho ngaho nanone. Ugiye guperezanta ibijyanye n'ikirere. Babwire nyine, maze wowe ubuze icyo ubabwira. Ah, noneho ngo ubu ngubu twabazaniye filimi nziza iryoshye bitwa, mbaza ngo bayita ute? Ubuzima bw'ubushaka, urabuzi se? Ni ukubaza uba uruzi. Nose ntandeba, ntabwo unduzi? Yego. Ntabwo unduzi? Ni njye uri kubwira, ahubwo bariya wakubabwira nyuma bakabyumva nyuma, ubuzima. Ubuzima bw'ubu. Filimi bayita ute? Ubuzima bw'ubu. Ubuzima bw'ubu izaba irimo bita DJ Purani. Ende? Purani witwa Mugambi. Ntabwo natinya kuvuga izina ryawe, ntabwo natinya kuvuga. Nanjye Gakoni, nanjye Gakoni. Ubundi iyo nkoni iragira abandi, abo bari kuguhamagara bari muri business zi kanumva. Yewe, uretse ari kunywa itabi muravugana aje. Ngo nyine banteze, ubwo nyine kabaye urabanteje. Sha. Aha rata twari tuje tubabwira ko mwebwe mudukunda umunsi ku munsi, abanzi mu biganiro, abanzi muri comedy batuzi twese. Rero dufite filime, iyi filime ni ubuzima bw'ubu, harimo abakirisitu, harimo abapasiteri, harimo aleluya. Ntabwo abeshya. Yesu Amena. Kirisitu yaraje kuducungura, aza kuducunguza amaraso ye, amena. Niyo mpamvu Amen. ubu ngubu turi kuvuga bigasohoka. Aleluya. Amena. Aleluya. Niyo mpamvu Nanone. aratubwira ati mujye mukina, mubwirize ubutumwa bwiza munyujije muri ki? Muri comedy. Ariko Ubwo ni se ntabwo bari no kubimenya mana, ariko none ndabizeye mw'iyi Ubuzima. minsi, mwebwe abafana bacu mw'iyi minsi ndabizeye muri ku ndi kuhakunda cyane man, ariko ndi kuhakunda cyane, aho uri hose ndi kukwemera fo. Reka tubabwire. Ah, dufite Gakoni. Inde? Iyi ni inda wishe se? Iyi ngiyi nayikuye mu kiringiti man. Ntabwo ari inda. Ni ikiringiti cyawe. Ubwo yari yansitayeho ko Ubuzima sigaye bw'ubu. zihenze. Icyo tubasabye rero ni ukudushyigikira, ntabwo tubona ko tukiri utwana. Ni ukuri Ariko kw'Imana. mukurikire twebwe turandika, murebe ibikorwa byacu ko twandika, murebe impano dufite, mujye muduhe n'ibitekerezo muri comment, mukande like, ubundi muduteze imbere, ubundi tuje bundi bushya, mwami wanjye. Ndatsinzwe, manitse amaboko, mwami, undeme bundi bushya, bundi bushya. Mwami wanjye. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Buki? Bundi bushya. Bundi bushya. Ubundi ntabwo mwamanutse kumbona wapi, ariko ubu ngubu naje nanaje. Twaje. Tunaje. Twaje. Sinjye nyenyine. Twaje. Ariko man, mwaje hano, mwaje hano. Mpamagarira n'undi nzi nawe. Waje hano man, waje kankubwire, wagira ngo nturi mu buzima bw'ubusha. Tambuka. Suhuza abana. Katwegereye. Ingia ndani kabisa. Gerayo, gerayo, gerayo. Njye nta n'ukuntu nkirimo, ndi kumurebana nabi. Ari he? Nibaze bombi, muze hano mwebwe muhari, abandi bareta mu tuntu twinshi. Genda mazi. Arasetse shenge. Umva ibintu nyine urimo abaretse babaretse. Bagaritse. Ngwino nyine. Reka ubwoba. Reka ubwoba, reka ubwoba, huze twisange Yesu, reka ubwoba. Babwire. Sinajya. Babwire witwa nde? Mwagurishije. Witwa nde? Banyita Fani, muraho murakomeye, turi Ariko wakegereye kamera. Tubazaniye filimi yitwa Ubuzima bw'ubu, murakoze. Muraho neza. Kuri Turabakunda kwitsinda hose. cyane abafana bacu. Tubazaniye filime itwika nziza cyane yitwa Shagera kamera uvuge na kamera. Bugoranye, ariko nyine tuzabucamo ntaribe. Abivuze, umva kakubwira, buretse se abivuze neza, ubuzima bw'ubu hari bw'ubu. Ubuzima bw'ubu. Harimo amagorane, icyo ni icya mbere, harimo agahinda, harimo ibyishimo. Amaganya. Ariko ko nkubwiza ukuri, yimba ubabaye ubu ngubu, mw'iyi minsi tugiye kugushimisha etere empuhwe. Icyo nicyo cyagize ute? Cyashimishije na Yesu. Iki nicyo Nicyo cyatuzanye. cyanamuzanye ku isi. Ubundi twebwe ikitubesheje hano ni ukubasetsa, kubagisha, kubabwira utuntu n'utundi, kubabwira, Buriya kubabwira utuntu n'utundi. Noneho rero icyo tubwira abanzi bacu, mukomeze mukomereze aho. Mukomereze aho, ariko dufite abakunzi kandi bagomeza kudukunda, batwereka urukundo. Yakaremye n'iyikamena. Kandi yagahanze n'inka. Tuzabigeraho. Abandi mutari kubona, hari abagize izindi mpamvu, ariko Aha niho twatumye gutashya bikaba ataraza, mwihangane, ubutaha ubwo twaje muzamubona. Gushootinga turateka kandi dutekera ku mashyiga. Dutekera ku mashyiga. Nyamasheke Kids Group rero, muri Nyamasheke ubundi bazi ko ari ahantu mu cyaro. Nyamasheke Kids Group. Mu cyaro, ariko Ntabwo babyemera, ariko ejo nzahabereka. Wowe ukeneye kureba Nyamasheke neza, igihe nzagutembereza nkwereke ukuntu umuntu yagira gutya ugasanga ni kwe. Kwa gatatu, nako kwa gatandatu nimugoroba saa 12 muzabona igice cya mbere, ntimuzacikwe. Saa 12 top etere empuhwe kizaba cyagezeho. Saa 12 kuwa kangahe? Kuwa Kuwa gatandatu. gatandatu saa 12. N'ebyiri. Uyu munsi twari tubirimo, n'ejo tuzabyirirwamo. Kuwa Ubundi gatandatu bijye bigire mu gutya. ruganda, bibanze bitunganywe, ku isaha z'i saa 12 bigire bite? Bibe ibyo byakabaye. Bigire bite? Bibe iyo byakabaye. Bigire bite? Bite byikora. Ubundi muri make, etere empuhwe jamais. Tugende. Twigendere. Kabisa, muramuke. Tugende. Bye bye. Ngaho, ariko kankubwira ntuza we, niwibuka gukora byose, subscribe utayibagirwa. Ego sha. Ariko wibuke Ntayibagirwa rwose. Wibuke wa munota wa mbere wo kureba, uwurebe. Etere, ndagukunda mwana. Barebe Njye video, baduhe Mani, ibitekerezo bitewe n'ibyo bareba. Uzi ko ngarutse mani, ariko nuko. Yego, sawa. Bana. Sawa rero. Bye. Sawa rero. Baganiriza. Imana ibahe umugisha ko aho mutugejeje, natwe tugiye gushyiramo imbaraga kandi dukorane umutima mwiza. Mberetse kuba mwe b'abakinnyi, ubu turi gutaha, bo bahise bataha, ndasigaye. Noneho rero ubu tugiye kubaha ubuzima bw'ubu, mukomeze mudushyigikire, muduhe ibitekerezo, mutwungure n'ibindi tutari tuzi. Imana ibahe umugisha, murabeho.